Sibyo imbebe neserapfuye nanjye nagera gute napfa kurya gutabara no kuririra uwagiye nabyo biri mu bimwe byo gutegura amarembo y'urupfu. Senga Imana umuntu asaba kugira ngo tuzagire iherezo ryiza tuzasoza urugendo rwacu amahoro. Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimye. Tugushimye ko kuremwa kwacu bitakuguye gitumo, waturemye uzi ko tuzaba kuri iyi si, ariko dushyiraho nk'abashyitsi n'abimukira kugira ngo igihe cyo kuyivaho tuzabe twariteguye. Uturindire muri ubu bushyitsi waduhaye kuzabubamo nabi. Turinde kuzanduranyiriza aho twabaye abashyitsi. Turinde kuzanduranyiriza no kuzata ibitabapfa aho twabaye. Nk'ubwo duhe kugira ngo aho dutuye muri iyi si turi abashyitsi, tuzaba abaturage beza bayo, kandi tuzarangiza urugendo rwacu neza. Ntawe ugize inkuru mbi yaho yabaye, ntawe ugize inkuru mbi y'imwanduro z'ubugingo n'umubiri. Duhagaze imbere ya mwene Data warangije urugendo, twagiye twumva ubuhamya ko aho yabaye umushyitsi mu myaka 23 yaba yarahabaye umushyitsi neza. Natwe uzaduhe gusoza urugendo rwacu neza, ntawe uguye inzira, ntawe wishwe n'ibyaha, ntawe uheze muri iyi si, ahubwo tuzatabaruka amahoro dufite ishimwe yuko natwe tuzasanga bene wacu tukagera mu rugo rw'Uwiteka Imana Nyiringabo. Urakoze rero, dufashe tugirire neza, icyubahiro gikomeze kuba icyawe, niko dusabye Imana Data ni mu izina rya Yesu. Amen. Nta kibazo kiba gihari, uvuga ngo ntabwo byoroshye. Biba byoroshye cyane kwigisha, kuko umwigisha mukuru n'ubu buryamye hari. Iyo ngeze ku muntu watashye, icya mbere ndeba n'imyaka ye, usanga iri munsi yanjye, nkavuga nti Mana warakoze, burya nanjye narengeje ingana kuriya. Nasanga ari uwakuze cyane, nkavuga nti se Mana ngewe nzagerayo. Buri muntu wese iyo ari hano aba afite icyigisho, afite icyigisho gitangaje. Umukozi w'Imana Salomo yaranditse avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo imitima y'abanyabwenge iba mu nzu iri mu rupfu, ariko ngo imitima y'abapfapfa iba mu nzu irimo ibirori. Ni ijambo rikomeye cyane ngo umutima w'umunyabwenge uri mu nzu iri mu rupfu, ariko umutima w'abapfapfa uri mu nzu y'ibirori. Burya uyu munsi ari nk'umunsi w'ibirori twashingiye, wenda twashingiye Ebenezeri, hano imitima yaba irimo ubupfapfa yaba ari myinshi. Imitima yaba ivuga bati kuki ngiye batampaye intebe y'imbere, kuki ngiye mu rukundo kuko batanyubashye, kuki ngiyewe bino bitabaye, ngiyewe ntibanantumiye. Ariko ku munsi w'ibirori muzarebe, wenda ku munsi w'ubukwe nibwo abantu bambara ubusa. Bibaza tuse ubundi ko batajyaga bambara ubusa, uyu munsi nibwo bari bwambara ubusa, nibwo bapfusha ubusa ibyo kurya. Ubona kenshi niyo umugeni wamuhaye ibiryo nabirya, kandi babyaduhenze bayadukuyemo batire mutwerere no kubirya ntibabirye, bakabipfusha ubusa. Nabo guhabwa ntibahabwe. Mu bukwe ntabwo duha abana baba babigizayo, ntaba bahafanta, ntaba bagira gute, abana babigiza hirya, ariko abana baba batoragura imifuniko, imifuniko niyo ibanyuze. Siko mwabibonye, ariko hano ku rupfu buri muntu wese afite ubwenge. Uwo bataha intebe ntiyaburane, n'uwo bataza guha fanta ntiyaburane, n'uwo batatumiye ntiyaburane. Niba batagutumiye nta n'uzadutumira wapfushije. Ibyo rero ntacyo biba bitwaye, byose biba bimeze neza. Hano umutima wose uba ufite ubwenge, byose ati semana ngeza. Yewe niyo waba umunyabyaha wajya wageze hano ntabwo buri cyo wibaza. Wagize ngo byashoboka, wageze hano ntabwo wabura icyo wibaza. Ntabwo ndi bufate umwanya munini, icyo numvishije nshaka kubaganirizaho kuno mugisha mbonye, ni ijambo rigufi nshaka yuko tuganira, icyitwa gutegura amarembo y'urupfu. Gutegura irembo ry'urupfu, iryo jambo numvishije nabaganirizaho. Twese turabizi yuko kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe, urupfu ruvugwaho byinshi, ruvugwaho byinshi, kandi ndetse wajya no kwitegereza neza ugasanga birasobanutse. No mu buzima bwacu bwa kirokore hano mu nzu y'Imana, 99%
umuntu ataha imana yabivuze umuntu ataha imana yabivuze yabiteguye ibyo kenshi nibyo biduha ibyiringiro yuko hariho ubuzima bw'umuntu utashye ibyo ntago bitindaho ikindi nshima ku munsi w'urupfu nibwo abantu bubi ku ijuru ugasanga indirimbo z'ijuru aho zari zihishe bakazihindurira ariko mbasabe no ku yindi minsi miterano mujye mwibuka yuko ijuru rihari indirimbo z'ijuru tuzibuke twibuke yuko tuzajya mu ijuru kuko mu bintu bikomereye iminsi y'imperuka ntabwo abantu bibuka yuko ijuru rihari ntabwo abantu bibuka yuko iyi si izashira kandi nk'uko Petero yavuze ko iyi si izashirana no kwifuza kwayo iyi si izashirana no kwifuza kwayo ntabwo rero ndagira ngo tuganire kuri iryo jambo gusa numvishije nategura tukaganiraho turasoma mu itangiriro ibice 49 umurongo wa 29 iryo jambo niryo nifuje yuko twaganiraho gakeya gutegura amarembo y'urupfu itangiriro ibice 49 Yakobo ategeka abana be aho bakwiriye kuzamuhamba arabihanangiriza arababwira ati ngiye gusanga ubwoko bwanjye muzampambe hamwe na data na sogokuruza mu buvumo buri mu isambu ya Efuroni umuheti mu buvumo buri mu isambu ya Mikipera n'imbere ya Mamure mu gihugu cy'i Kanani nibwo Aburahamu yaguriye n'iyo sambu kuba gakondo yo guhambamo ijambo rya mbere mu gutegura amarembo y'urupfu murabizi yuko urupfu rusanga uzi kuvuga rusanga ukiri mu nda rusanga uwakuze rugasanga mutoya urupfu ruzira isaha rusangiye rushakiye Yakobo nk'uko tubisomye yahamagaye abana be nk'uko mubizi ko bari baragiye mu gihugu cya Egiputa bitewe n'ibibazo by'ubushake bw'Imana nk'uko tubisoma Imana yari yateguriye Abisirayeli binyuza inzira ndende ariko Yakobo amaze gusaza ahamagara abana be arabwira ati rero ndagiye ngiye gusanga ubwoko bwanjye Yesu ashimwe ndagiye ngiye gusanga iki ndagiye ngiye gusanga ubwoko bwanjye ahari buriya uko twese turi hano ibyo murabizi uko nanjye ntago ndi mutoya mu banyarwanda ariko kenshi 80% usanga urupfu rubaho ariko bukazarangiza turushakiye impamvu dushatse impamvu y'urwo rupfu iyo mpamvu tukayishakisha mbese baba baramuroze mbese byaba byaragenze bite uko bigenda kose namwe murabizi muri abanyarwanda ariko iri jambo Yakobo yavuze ndagira ngo nitindeho gatoya mu kimwe gutegura amarembo y'urupfu ni ukwemera yuko aho ugiye ari abo uzasanga kandi kuvuga yuko abo uzasanga nabo ni uko wabonaga ibyiringiro byabo yatura ijambo rikomeye aravuga ngo ndagiye ngiye gusanga ba sogokuruza ndagiye ngiye gusanga bene wacu none ndabasabye mutazampamba aho ntakwiriye guhamba ntazaboneka aho ntakwiriye kuboneka nibupfe ndabyumva neza imyaka yanjye irarangiye muzanjyane aho ngomba guhambwa kandi ngasanga bene wacu iryo jambo ntabwo nitindaho kuko hari ibyo nshaka kuvuga wera ndibuze gutindaho umwana sibyo nimba bene se yarapfuye nanjye nagera gute napfa burya gutabara no kuririra uwagiye nabyo biri mu bimwe byo gutegura amarembo y'urupfu
ukabireba neza ukatabye ukabyitegereza neza atabo kuza hano kugira ngo Rorie atakuramo akaze ngo atari ko Rorie yazamenye yuko nta mutabaye oya ahubwo ngo inurebe yuko nawe uzagenda ahubwo se nugenda uzavugira ijambo nk'ibyo yakuye yavuze ngo ndabyiteguye neza ngiye gusanga bene wacu Imana idufashe mu buryo bw'umwihariko umugabo witwa Dawidi afite inararibonye mu rupfu akiri umusore nimusoma bibiliya urasanga mu bantu batinya ku rupfu Dawidi ari we wa mbere mo turajyana mu bantu batinya ku rupfu Dawidi ni we wa mbere icyakoma gatiko mpambiriwe ni ngo yize urupfu igikomere ryose ati ko none ko njye n'incice kirabizagenda bite ati none utanga imbaraga abapfuye bazagushima bate buri munsi wabonaga yuko akeneye kubaho mo turajyana igihe kikagenda kiza ubona akeneye kubaho ariko bisa kuba ngombwa ko nawe ategura amarembo yuko nubwo yarutinyaga agezeho ararutinyuka amenya yuko akwiye kugenda nk'uko abandi bagera gute bagenda iryo jambo ryasakirigarukaho ni ijambo ryo mu bami ba mbere ibice bibiri umurongo wa kabiri iyo ahamagaye umuhungu arambwira ati mwana wanjye noneho ndabona bikunze ngiye kugenda nk'uko abandi bose bagenda noneho yemeye Yesu ashimye yagize gute mwari mwagiye ku rwego rwo kwemera mwoye aho barambwira mwoye musenera ryari se mushaje murwaje rwaje niruse rero mukabona kubishyemera muzatungurwa niruza mukabona kurwemerera ndagiye nk'uko abandi bose bagira gute bagenda none mwana wanjye shikama ube umugabo ariko igihe cyo kugenda cyaje igituma umuntu ashobora gutinyuka amarembo y'urupfu ni uko yaba yarakoze ibyo yagombaga kuba yaragize gute yarakoze kandi kuko nibyo wagombaga kuba warakoze nta munsi n'umwe udakwiye kumenya yuko hari ibyo ugomba kurangiza gukora Simeoni amaze kurangiza kubona ibyo Imana yamubwiye aramubwira ati none usezerere umugaragu wawe amahoro nawe ararwemera aravuga ati usezerere umugaragu wawe amahoro kubera yuko amaso yanjye abonye agakiza k'Abisirayeli ararwemera Pawulo nawe abonye bimaze gushyika aravuga ati mva rero maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro ariko avugamo ijambo cyane mutajya gukunda kuvugaho ngo nkuze kugenda kuruta kuguma Yesu ashimye nkuze kugenda kuruta kuguma kenshi nanjye bahagaze imbere tujya tugira imigozi ituma tutemera kugenda none nkibaza igihe tuzemerera rirya urabyara ukavuga utari kubugiye abana banjye byagenda bite abuzukuru baza bati none abuzukuru banjye nzabagenda bate none ko inzu yanjye tuvuye bizagenda gute bene data mutagira ngo Pawulo yabivuga kuko yabuze uko agira kugira umutima wemera ngo nkuze kugenda kuruta kuguma ariko ku bwanyu reka mbe ndi hano ariko ubundi njyewe nkuze kugenda kuko ni uwo munsi abivuga ntabwo yahise agenda ntabwo ariryo jambo rya mbere ryo yavuze yaravuze ngo njyewe nkuze kugenda kuruta kuguma ariko ku bwanyu reka mbe ndi ariko ubundi umutima wanjye we ukunze kugira gute umutima wanjye wari ukunze kugenda umutima wanjye wari ukunze kugenda ariko reka mbagumye ahangaha kuva mu mubiri ntabwo ari ikintu cyoroshye icya kabiri gutegura amarembo nk'uko tubisomye ari ijambo numva nshaka kuza gutindaho nk'uko tubisoma hari abantu bategura amarembo nabi bategura amarembo y'urupfu nabi kandi ayo marembo akarangira nabi icyo bibiliya itubwira ubundi gupfa nta kibazo ubundi gupfa nta kibazo ahubwo upfuye ute bibiliya itwereka reka nongere mvuge kuri Dawidi wenda abandi bareke Dawidi murabizi ko yigeze ahura n'urupfu urupfu rwe rw'ibyamubayeho hari impfu ebyiri zamubayeho azitwara n'uburyo bubiri bunyuranye kandi butangaje murabizi ari gusengera umwana we ngo adapfa yarwaye yari yabyaye mu buryo butemewe Imana itanga igihano k'uwo mwana akwiye gupfa iri jambo muryumve neza gutegura amarembo y'urupfu hari ubwo ibyaha byacu bigiramo uruhare kugira ngo amarembo yuguruke hari ubwo navuga ngo umuntu apfuye ate kuko mu buzima bwacu bwa buri munsi
niba utaba umukristo utaba umuntu w'imana ushobora gukingura amarembo y'urugo rwawe urupfu rukinjira Dawidi yakinguye amarembo urupfu rurinjira kandi imana yari arise kuko buri gihe dukora ibyaha ubukinguye irembo ry'urupfu rwinjiye rero aranasenga biranga imana idufashe urupfu rero rumaze kwinjira umwana arapfa ndaranasenga ati imana ruhagarike ruhagarike ariko kubw'icyaha rurinjiye nubwo turutinya ariko nibyo turuhamagara burya ukora icyaha urubwira uti ngwino kandi waza ugakanura amaso amaze gupfa ngarahaguruka nibira nawe bati Dawidi ikikoze ni ibiki umwana akiri muzima wariraga araboroga none arapfuye urariye ati none icyo naharaniraga ni iki ni ikihe arapfuye nyine urupfu rwa kabiri ni urwabaye mu buyobozi bwe urwabaye mu rugo rwe n'urwabaye mu buyobozi bwe bibiliya itubwira ko umugaba w'ingabo za sawuli sawuli amaze gupfa yashatse imishyikirano abuneri arazaza gushyikirana dawidi aravuga ati njyewe ndakuyobotse dawidi aranabyemera amaze kubyemera biratungana neza umugabo w'ingabo za dawidi ngaje gasanga ngo yahavuye aramubwira ati ukemera abuneri akagenda none agiye ate kuki wemeye kagenda ntabwo uzi ko uwo ngo yaraje kudutata mwumve ijambo nshaka kubabwira bene data iri jambo ryankomereye umutima sinajya ujya njya nigisha nkunda kwigisha kenshi iyo nagize umugisha abantu batashye ariko ijambo ryajemo ni ugutegura amarembo y'urupfu uyu mugabo ngakora ubushukanyi aravuga ati nimugarure abuneri amurwara inzigo amaze kumurwara inzigo aravuga ati wicishije murumuna wanjye none nanjye ndakwica ngaraza ndamugeje mu bandi ngamushyira ku ruhande aramubwira ngo abuneri waje hano hari icyo waje kuvuga hari icyo waje kugira ngamushyize ku ruhande amutikura inkota ku nda arapfa baragenda babwira dawidi baramubwira bati arapfuye abuneri adapfuye ati ati umugabo w'ingabo wawe aramwisha kandi amwisha amubeshya dawidi ararira ijambo arashatse kubabwira ararira cyane aravuga ngo abuneri apfuye ate kuki apfuye nk'imbwa abuneri ntabwo yari apfuye gupfa nk'imbwa abuneri ntabwo yari apfuye gupfa atamushya amaboko ari umugabo w'ingabo z'abisirayeli icyo nshaka kuvuga hano ni ugupfa urupfu rudakwiye ikibi ni ugupfa urupfu rudakwiye na kaga ariko urupfu rukwiriye ntacyo rutwaye nk'uko kamaze amaze kubivuga kuko urupfu rw'abakunzi be ni urw'igiciro mu maso y'iki y'imana dawidi arara cyane ngo abuneri apfuye urupfu rugize gute rudakwiye apfuye nk'imbwa apfuye ataboshye amaboko nta muntu w'intwari nk'uyu wari ukwiye gupfa atyo bene data wowe urumva uzapfa ute kubera ko abantu benshi bapfa urupfu rutari rwo katubanze muri samweli ibice 31 nuko abafilisitiya barwana n'abisirayeli abisirayeli barabahunga ariko bicirwa ku musozi ibyoya bagwa aho abafilisitiya basatira sawuli n'abahungu be bica yonatani na aminadabu na minikira shuwa bene sawuli urugamba rwibasira sawuli cyane abarashi bamugeraho bamutikura mu mutima bamukura umutima cyane sawuli niko kubwira umutwaje intwaro ati kura inkota yawe unyisogotere bariya batakebwe bataza bakansogota
bakankoza iki isoni. Musubire inyuma rero mwumve iyo disikuru, izo disikuru zombi, izo disikuru zombi, wenda umuntu yaza gusoma icyo gice cyose mukareba. Abami ba mbere igice cya kabiri murongo wa kabiri Dawidi araga Salomo maze aratanga igihe cya Dawidi cyo gutanga cye cyenda gusohora yihanangiriza umuhungu we Salomo aramubwira ati ubu ndagiye nk'uko abisi bose bagenda nuko komera uhagarare ugaragaze ukuri kuri umugabo wenda turekeraho twese dutekereje kuri ano magambo nicyo navugaga ni ugutegura amarembo y'iki y'urupfu aba bantu bombi ni abami ba Isirayeli mo turajyana icyanyuma nshaka kuvugaho ni urupfu rw'ibanga ku bakozi b'imana imana igira ibanga ku rupfu abantu bagasigara mu gihirahiro mukibaza imana impamvu imana ibikoze ubuhano twese twa twacanganyukiwe ese uyu mwana agiye ate wari ugiye kurangiza kaminuza wari ugiye kugera gute tugacanganyukirwa ariko ibyo ni ibanga ry'imana ubwo ni ubutware bw'iki ni ubutware bw'imana ibyo sinjya kubitindamo ariko bibiri itwereka mu gutegeka kwa kabiri igice cyaho cya nyuma cya 34 uko Mose yatashye mu byo imana yamukoreye icya mbere buriya Benezeri yaba yarabonye n'ibyo tutigeze tubona ngo imana yazamuye Mose mu bintu byose niba musoma bibiliya neza ntabwo imana yari yarigeze imwereka i Kanani iyamukoresha gusa bajyane kugeza igihe Mose yaje kubigira icyifuzo mu kuva ibice 32 ngo mana ujye unuma ukambwira ngo ninjyane ubwoko ndabujyana ujye unuma ukambwira ngo nakugiraho umugisha gahunda imeze ite imana ikamwihorera ikamubwira ibindi ariko bye ntibyimubwire ku munsi wo gutaha ku rupfu rw'ibanga ngo imuzamure umusozi ngo iramwereka Yesu ashimwe iramubwira iti dore Kanani ngiriye iramwereka iyo ubwayo urwo rupfu rw'ibanga kuko hano tugiye guhamba uyu mubiri ariko aha ngaha muri ino sanduka nanone harimo urupfu rw'ibanga uru rupfu hari icyo tutaruziho hari icyo tutari nurumenyeho hari n'icyo mutazarumenyaho harimo urupfu rw'ibanga ngo imujyane umusozi ngiramubwira ngo dore ntabwo guhimye nta kintu gutwaye aho wajyaga ni hariya kandi namubwira ngo humura bariya bazagerayo imana igitanga umusimbura w'ibyizagomba gukora buriya mu kindi cya mbere cyo kwemera amarembo y'urupfu ntabwo iri kamara iyo ugiye imana iba izi n'impamvu kuko aba arimo n'urupfu rw'ibanga kuko Mose si we wenyine ugomba kujyana abantu i Kanani bivuga ngo iyo imana ijyanye umuntu iba ifite n'umusimbura ibifite n'uburyo iziba icyuho ibifite n'uburyo ibukora iyo ubwayo iramubwira ngo dore Kanani ngiriye dore ubwoko ngubu kandi bazagerayo none wowe rero gahunda irashoje ngira ndamwishingurira ngo abantu bakomeza bararamye abaze se byagenze bite n'intumbi ntibayibona ibamenya n'uko yapfuye ibamenya n'icyavuzwe urupfu rubibanda rwa Mose iyo dushinguye gidurukira haba harimo n'ibanga ababyeyi batari bumenya n'abantu bose batari busobanukirwe twarira tukifata ku gahanga tukibaza na byinshi ariko harimo n'ibanga hari ijambo ubusanzwe nkunda kuvuga riri mu bami amir bica 13 by'urupfu rwa Elisa Elisa yararwaye kuko uyu mwana yarwaye ararwara abantu barabimenya baranamusura ndetse bamuvugaho n'amagambo menshi hari umugabo w'inshuti yanjye yarambwiye ati ibyiza byanjye mujye mubimbwira kare nimara gupfa ntimuzagire icyo muvuga ariko nimba ndi mwiza bimbwire kare
nimba nasura asura hakibona bishya kumbira ngo kumva yanjye ngo ni ukuri ngo yari mwiza yarambwiye ati ariko ibyiza byanjye mwazabimbwiye hakiri kare ntari napfa ibyo kuzajya kubimbwira nimba ari umafanta akayima ariko mukanambwira ko ndi mwiza naba ni namubi ntabwo tujya dutinyuka kubwira abantu ko ari beza kuko ko ari kari babi tubwirutse ariko uri mubi nuryama hano bizaba ari bibi uraduteza ibyaha byo kuzavuga ngo uri mwiza kandi utari mwiza kenshi ibyaha tubikorera kuko imana ngo murabizi ko yakundaga abantu aha rero imana ijya itutabara kuko hano haba harimo urupfu rw'ibanga ariko niba ari mubi tubimubwire kare niba ari mwiza tumusure tubimubwire kare kandi urupfu rw'abantu b'imana kuko rurategurwa ariko urupfu rwa mose rwabaye urupfu rw'ibanga icyo urashatse kuruvugaho ntacyo abisirayeli bari bafite baruvugaho kandi gupfa kwa mose ntacyo kwari kubwiye imana kuko icyo imana yari igambiriye ni uko ubwoko bugera i Kanani setu nta muntu kamara mose yagenda ariko itorero rikazagerayo ngire mwene data roriye ebenezeri yagenda ariko umuryango ukazabaho ibyo atari afite barabisagabana mu bandi ntabwo wamenya hano ari mu rupfu rw'ibanga hari ubwo wenda no kuzabisanze mwe umunsi muravuga muti yari mwiza ariko hano harimo ibanga utamenya yari kuzamwiza wo gukababara ariko uyu munsi sikugiye kuduha ubuhamya bwiza nkurikije ibyo numvishije ibyo ntabwo ari ishimwe kugira umwana w'umusore ukazaza ugafata mikoro ngo bene data mfite icyo nzi ku mwana wanjye hari igihe wari kuzamuhamba twese twifashe dutya hano haba harimo iki reka rero imana tuyihari ubutware bwayo icyo imana yakoze ku munsi wa elisa ni uko imana yagaragaje ko ari we musimbura imana yagaragaje ko ihari icyo muri kane ayikundiye yagaragaje yuko n'iyo umuntu apfuye imana imwemere n'urupfu rw'umuntu n'amagufwa y'umuntu w'imana aba afite agaciro kuko elisa yararwaye arapfa ariko umwaka utashye bagiye guhamba bafata intumbi bayishyikunye hejuru y'amagufwa ye intumbi irabaduka iba nzima kandi risa agombamo kuki risa atavuyemo mbese umunyabyaha mwese abari hano 99% ku ijana mwize bibiliya umunyabyaha n'uwasigaye mu gituro cyangwa umunyabyaha n'uwazutse munsubize hano harimo n'abarimu banjye uwasohotse n'imana yakundaga niwe wari umukiranutsi cyangwa wagumye mu mva niwe wari umunyabyaha munsubize se mwene data ntiyavuze ngo mubohoke bose ni abanyabyaha cyangwa bose ni abakiranutsi imana niyo ibizi harimo ibanga ry'imana murakoze cyane hanyuma se wo n'uryama uzaba hari ibyama n'ibihe bantu naba n'ubu turavuga ngo amagufwa ya elisa yahuyeho intumbi irahaguruka aho yaho bizagenda bite tujya twumva n'ubuhamya busanzwe abajya bumva wa mugabo muno ngo muri kongo akiri umurozi ngo barabarose 76 bagiye kumva y'umukiriso bari bashinga uwo munsi ngo bajya kuyikoreraho amarozi yabo umuriro uhubukamo ubatwika ari 76 baravuga bati noneho si umupfu nta kandi kandi ngo baza kumenya ko yari iki yari umukirisitu bene data reka imana tuyihore ubutware bwayo aha ngaha harimo n'ibanga ryayo iyo umuntu umwe yatubwiye ngo imana ntigire ubwoba ntigira n'isoni ubwo ko twayibaza mu mwana ugira isoni yo kwica bene zero ngo ntugire nta bwoba igira nta n'isoni igira ibyayo ni ibanga ryayo kandi bigira ngo hatazagira umuntu wiyitirira icyo ari cyo mbese ubarekera ibyo imana iba mugisha mu izina rya yesu ndagira ngo wowe kuri ano materaniro twese uko turi hano iyi ni isukuru ya dawidi yanzengereje n'iyi ni isukuru ya sawuri yagize gute yanzengereje ndagiye nk'uko abandi bose bagira gute ariko igira hino usogote irahino utikure hano kandi wumva urwo rupfu rwa saa urukundo rwabaye mubi n'uwo wamusoze nawe yarapfuye ngo yagiye kuvuga ati nige wamusoze ati wishe umuntu nawe arapfa wowe n'upfa we hazapfa ndetse cyangwa n'upfa hazagirana
kurupfu rwawe abantu ntabwo bari bakwiye gukizwa. Murumva urupfu rw'abapagani? Murumva urupfu rw'abantu batubaha Imana? N'uwo wamusoze nawe yarapfuye. Yaravuze ati bari bamusubiye kandi bari bamurashe ngo kugira ngo adakorwa isoni nanjye ndakema. Ati niwe wamusonze? Amaraso yawe ntamarwa nawe bityo. Ariko disikuru ya Dawidi wihanganiye mu Mana aravuga ati ndagiye nk'uko abandi bagera gute bagenda. None mwana wanjye ngusize amahoro. Yesu ashimwe. Ndumva waba uri muto, waba uri mukuru, tegura amarembo y'urupfu kandi uyategure wanga icyaha n'igisa nacyo. Tegura amarembo y'urupfu wumve yuko iyo umuntu nta cyaha afite, niba hari ikintu inshingano y'ibyaha ishingira kuko Satani akubwira ngo urapfa, tukinjira mu binyoma, tukinjira mu byaha bindi. Ariko nagira ngo nkwibutse ngo gutegura amarembo y'urupfu ni ubutware bwawe, nta muntu n'umwe mubifatanya. Yaba ari umugore ntimubifatanya, yaba muririmbana ntimubifatanya, yaba mwavukanye ntimubifatanya. Nta muntu n'umwe umuntu ajya abasha gutegura amarembo y'urupfu ngo runaka gufashe, ahubwo wowe ntabwo uzasiga, ntabwo uzasanga. Ariko iri jambo ryo kuvuga ngo ndagiye nsanze bene wacu. Yesu ashimwe. Umuntu yawe wari wamwishe ukamusanga, bamwe muzajya he? Muri ibyo bose muzareba n'amaso asa ate? Reka mbasabe duhaguruke dusenge Imana. Duce bugufi imbere y'iki kiriba kitubwira ngo nawe tunganya amarembo yawe y'urupfu. Ejo utazataha urupfu rugakurikira abandi, kandi ubufitemo umugisha, kandi nanone mu rupfu rw'ibanga ugirane ibanga n'Imana mu mutima wawe. Ubwibye Imana ungiye ndagushimiye ko nabagiye neza, ariko ungiye nabagiye nte? Biramutse bimbaye nk'uko ngo byamubayeho, wenda naba n'uyu yagize umwanya wo kurwara, wowe utarwaye byagenda bite? Ko twumva abagwango bagiye muri dushe, tukumva abapfa bishwe n'amashanyarazi y'inkuba, tukumva abapfuye urw'impanuka runaka. Wowe amarembo y'urupfu umuntu ayategura umunsi ku munsi. Niko Pawulo yatugiriye inama mu rwandiko rwe rwa kabiri rw'Abakorinto, yaravuze ngo ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Ko ku munsi wo gukirizwamo yarakumviye, no ku munsi wo gutabarwa Imana yaragutabaye, ngo dore none niwo munsi wo gukirizwamo, kandi dore none niwo munsi wo kwemerwamo. Uyu mwanya turi hano rw'ibwo Imana yakwemera, nawe ukazagira ururimi wavuga, ukazagira icyo wavuga ngo ndagusanze mwami. Ejo nasuye umukristo wapfushije umwana we w'imfura, ambwira ukuntu yatashye, aramubwira ngo yaramubwiye ngo mama ngo aramureba ngo nakuruhishe cyane. Ariko none mbabarira, none ubwo maze kumbabarira none ndagiye. Aramubwira ati mama ndagiye urabeho. Umwana ahita asinzira, kuko yarabirebaga ahageze gute agiye. Ndagira ngo ufate umwanya wo gusengera umutima wawe, ni inshingano yawe yo gutegura amarembo y'urupfu. Ejo utazagira disikuru nk'iya Sawuli, uzagira disikuru nk'iya Dawidi, uzagira disikuru nk'iya Yakobo. Avuga ati bana banjye igihe cyo kugenda kirageze, uzagira disikuru nziza nk'iya Simeyoni, igihe cyanjye cyo kugenda kirageze, usezere umugaragu wawe amahoro. Ukasaba umuvugizi wungirije igira hino adusengera Imana. Ariko twe twagize umugisha wo kugera hano munsi y'Imana, ni umugisha wo kuba ugihumeka. Kandi uru rugamba nk'uko muruzi ni wo warugeragamo uruhare ijana ku ijana, kugeza igihe Imana yavuze ngo tuzabigenza dute, Sawuli bizagenda gute, ngo mu ijoro afata icyemezo ngo hazabe y'umwuka mushukashuke azajye ku rugamba agere gute ahwehe. Ku munsi wo gutanga kwe rero aravuga ati ibyanjye birarangiye, abahungu banjye barapfuye, nta n'uwo kubara inkuru usigaranye, none n'abapagani baransuziranyije. Muvandimwe aciye inkota, sogota sogota ngende. Murumva imitegure y'amarembo y'urupfu? Mo murabyumva neza cyangwa mo murareba Ebenezeri wagiye? Uyu ni mu mwihorero gahunda ye yarangiye.
ahubwo ngira umugisha uko munyumva nsohoka ngende bigeragera ni disikuru ya Dawidi ahamagara umwana we arabwira ati mwana wanjye ndagiye nkuko abisibagenda Yesu ashimwe ndagiye nkuko muki abisibagenda kandi gupfa ni ugupfa ari Sawuli yarapfuye ari nabwo yarapfuye gupfa ni ugupfa